hanze makuru avugwa hanze y'u Rwanda mu gihugu cya Sudani nyuma ya mezi ane igisirikare gihanganye n'umutwe witwara gisirikare uzwi nka RCF kuri abatuye iki gihugu baravuga ko intambara yageze no mu yindi mijyi igera kuri ibiri iyo mijyi ni El Fasher yo mu ntara ya Darfur na Kordofan y'Iburengerazuba nk'uko bamwe mu baturage babwiye AFP dukesha inkuru umujyi wa El Fasher mirwano yari maze amezi abiri ihagaze mu gihe mu tundi duce twa Darfur abaturage bari bamaze igihe bahunga uyu mujyi wagezemo imirwano ucumbikiye abantu basaga 1600 bavuye mu byabo kubera imirwano mu duce tuwegereye imirwano yubuye kuva kubera ku munsi w'ejo kuwa kane abatuye muri Darfur bavuga ko ubugizi bwa nabi buri muri iyo ntara butandukanye nubwo mu murwa mukuru Khartoum waho igisirikare gihanganye n'umutwe wa RCF kuko Darfur ho hari kuzamo no kwibasira abaturage yagendewe ku bwoko ibi byatumye abaturage benshi bahungira muri Chad mu gihe abasigaye bari kugirirwa nabi ibikorwa remezo byinshi muri Sudani bimaze gusenywa n'iyi mirwano yadutse muri mato y'umwaka abantu bagera ku 2000 bamaze kwicwa mu gihe abasaga miliyoni enye bahunze Nkuko bisanzwe makuru twa twabateguye tubagezaho imwe mu byaranze uyu munsi mu mateka none kuwa gatanu turi ku itariki ya 18 kana mu mwaka 2023 n'umunsi wa 231 mu minsi igize umwaka ibivuze kwa buri minsi 134 uyu mwaka ukagera ku musozo reka turebere hamwe imwe mu byaranze uyu munsi mu mateka tariki ya 18 kanama umwaka 1891 nibwo muri Martinique habaye imyigaragambyo ikomeye yiswe Major Hurricane yasize ihitanye abantu bagera kuri 700 tariki ya 18 kanama umwaka 1938 Franklin Roosevelt wari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatashye ikiraro cyitwa Southern Island Bridge gihuza Leta ya New York na Ontario yo muri Canada kuri iyi tariki kandi mu mwaka 1941 nibwo Adolf Hitler wamamaye cyane kubera gutegura ndetse no gushyira mu bikorwa Jenoside yakorewe Abayahudi yahagaritse by'agateganyo uburyo abanazi bicagamo abantu bakoresheje ibikorwa byo kwa muganga uburyo bwahinduraga imitekerereze y'abantu ndetse bukabatera ubumuga mu mutwe hakaba yarabihagaritse bitewe n'imyigaragambyo yari imaze gufata intera ikomeye tariki ya 18 kanama umwaka 1977 Steve Biko uyuzwe cyane kubera uburyo yarwanyije ivangura rishingiye ku ruhu rya ryarigaruriye Afrika y'Epfo yatawe muri yombi na polisi iki gihugu imufatiye mu mujyi wa King William uherereye mu burasirazuba bwacyo uyu musore wari ukuriye abanyeshuri mu rugamba rwo kurwanya ivangura rishingiye ku ruhu yaje kwitaba Imana nyuma y'igihe gito bitewe n'ibikomere bamuremenye ubwo bari bagiye kumuta muri yombi naho ku itariki ya 18 kanama 2025 muri Indonesia mu gace ka Java habaye ibura ry'umuriro w'amashanyarazi rikomeye dore ko ryagize ingaruka zitari nziza ku bantu bagera kuri miliyoni 100 naho kuri iyi tariki mu mwaka 2008 bitewe n'imyigaragambyo y'injyana muntu yakozwe n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi muri Pakistan Pervez Musharraf wari perezida yahisemo kwegura ku mirimo ye amakuru twabateguye katu yakomereze mu karere ka Nyarugenge aho mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu umugezi wa Nyabugogo abaturage barohoye umugore wari ugiye kwiyahura ngo bitewe no gutotezwa n'umugabo we ngo dore ko yanamubwiye ko azamutwikisha essence reka byinshi kuri inkuru tubibaze Ndahiro Valence Papi yeburiya mugabo arantotesa niyama nagahenge na gacya mu rugo hahora intambara buri gihe igihe kimwe nanamucikana kwigenda nabwo akankurikirana ibi byabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu tariki 18 z'ukwa 8 2023 aho muja w'Imana Chantal yafashe umwanzuro wo gushaka kwiyambura ubuzima yiyahuye mu mugezi wa Nyabugogo aho uyu Chantal yashakanye na Nshimiyimana Vedaste aganira natwe mu ijwi rye avuga ko uyu mwanzuro nubwo gayitse yawufashe bitewe n'uko umugabo we amuhoza ku nyiki niyama nagahenge na gacya mu rugo hahora intambara buri gihe igihe kimwe nanamucikana kwigenda nabwo akankurikirana abavuga yuko niyo najya ahantu atazi nkajyana abana bungu iwacu yagenda kahatwika amfata nk'inka yo mu kiraro mbese nayo arindusha agaciro ubwo rero yaraye nyene yirakaje
ubwo tujya kuryama n'ubundi harimo kudutuka ngo nidukinge ngo minota itatu ishire tumaje gukinga naho se wa mugabo w'ubufashwe hehe ngo ninzibe ngo ninzibe ngo nagicucuwe avuge si ibi bintu bizarangira ryari ubwo abavuga amagambo mbese akakaye ntashaka no kuvugira aha ngaha kuva ninjoro sinigeze nsinzira bandi kwibaza iby'ubu buzima butarangira bikanyobera icyifuzo cye ngo nuko ubuyobozi bwa kagombye kubatandukanya atari ya mwambura ubuzima yewe icyo nsaba ubuyobozi nuko nge bamubwira kwa mama horo nkamenya ibyanjye aho kugira ngo n'ubundi tuzicane dore ko ngewe nta n'ikintu mba navuze aho kugira ngo azamenera amaraso nge nuko yandeka kwa mama horo harya mufitanye abana bangahe atatu ku ruhande rw'abaturage barohoye uyu mubyeyi badutangarije uko babonye aya makuru ndetse bamwe mu baturage ba hafi b'uyu muryango bagashimangira ko Nshimiyimana Vedaste ahoza ku nkeke uyu mugore we ngo iyo amaze kunywa itabi ry'urumogi ndetse n'ibindi biyobyabwenge bitandukanye aho umugabo twaraturanyagira amahane cyane cyane ariko ubwo bwa mbere ubwo sinenze ko ari umugore we ushaka ko ari ibiyobyabwenge kuko ibintu akora ntago bibaho twaturanye natwe ntago twaryamaga rwose keze neze ko ari umugore twabatandukanye abo ngo bamutokeza ubwo atanga ubusobanuro nta bundi busobanuro bw'ibyo rero uyu mama nari ndimo gukora ngiye kumva numva abantu barimo kuvuga ngo nibamureke yiyahure ngiye nirukanka yikubise mu mazi abantu bose bari bamushungereye ngo nyine ngiye nirukanka tumita muzana muhungisha abantu bakabakoresheje buryo ki bakabatandukanya umwe akabukwe n'undi akabukwe no nta bundi buzima mese aragera ati ngiye w'umugabo araza akambwira ngo azampikana esanse atazadushumikana esanse ubundi nimba umuntu akubwiye ngo azakwica ashyirwa n'ubundi aruka kwisha ubwo rero ikiruta ahubwo yabatandukanya umwe akajya ukwe n'undi akajya ukwe ashoboka gukuri kubona confidence afite afunze mu mutwe cyane ntabwo ibindi bibereye umuco w'abanyarwanda akagombye kuvuga ibijyanye n'ukuri uko bimeze naho yaba ari umugore wiwe yego mu gushaka kubaza Nshimiyimana Vedaste igituma toteza umugore we n'irikoreshwa ry'ibiyobyabwenge birimo itabi ry'urumogi yavuze ko ibibazo bye bigomba kumenywa na Yehova wenyine ngo kuko umwana w'umuntu ntacyo yamumarira byanjye bikorwa na Jehova urahera umwijuru umwana w'umuntu nake najya akora ibi bibaye mu gihe ubuyobozi bwite bwa leta budahwema gusaba abaturage gutanga amakuru ku ngo zibanye mu makimbirane nka kimwe mu byahosha iyicwa ry'abagore n'abagabo biturutse ku makimbirane nk'aya ariko inshuro zose twagerageje guhamagara umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kanyinya madamu Uwanyirigira Clarisse yirinze kwitaba telefone yacu ngendanwa ndetse n'ubutumwa bugufi twamwandikiye ntiyabusubiza kugeza ubwo yahise akuraho na telefone ku murongo aha haje kwiyambazwa polisi iraza yumva ibibazo by'aba bombi ubundi babapakira mu modoka y'umurenge wa Kanyinya bajyanwa ubwo ngo ubuyobozi bwe bwabasha kubagira inama abaturage mu matamatama basaba ko uyu muryango wakagombye gutandukanywa ngo nabo ubundi bitabaye ibyo bazahakura umurambo abana barerwe bupfubye BTN TV mu murenge wa Kanyinya mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi inkuru ni nayo tugeje ku musozo w'amakuru twari twabateguriye muri aya masaha reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru nshimira Ferdinand ku buhanga bw'ibyuma reka mbarekere gukomeza gukurikira gahunda ziza BTN TV yabateguriye bibutsaho gahunda y'amakuru ku buryo burambuye ari ku isaha 3 z'umugoroba nimuze gucikwa mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda.